agenda akabajugunya agahita yiruka. Ubwo bisaba kugira ngo bigende bite umutumye mwugo buryo Reka ntabwo njya mutuma. Neza ubwo nkanga ni nk'umuntu amuha nk'amafaranga akishimira mu muhanda akabwira ati enda genda ugurire gazi. Noneho rero nk'abandi bakamwereka bati ugende hariya wenda ntahari bati genda ujye hariya bagura waragenda akajugunya. What's up leka mvuge ni MC Peter ku bantu bakurikira Kiroso Film TV. Uyu umunsi rero udasanzwe, umunsi w'ibyishimo, umunsi Kiroso Film TV ibafatira urugendo ikazinduka ikabamenyera amakuru adasanzwe hirya no hino. Ubu mutureba turi mu majyepfo mu karere ka Gisagara mu murenge wa Ndora, aho twasuye cyangwa tugiye gutemberera wa mwana bita Sanzimana, umwana abantu benshi bibaza ngo ese yavutse ate, ariko yavutse uko Imana yabishatse. Abana n'ubumuga bwo kuba abantu bamubona ameze nk'agakende, bamwe bakamwita agakende, bamwe ngararisha, abandi ngo hari ibiryo nk'iby'abantu. Ni umuntu. Uyu munsi rero Kiroso Film TV twabazindukiye kugira ngo tuze kubamenyera uwo. Muraza kunkurikira rero, ni MC Peter muri kumwe, ni MC Peter muvugana aka kanya, turakurikirana muragendana nanjye nze kubereka neza, nze kubasobanurira iby'uyu mwana. Turi kumuzindukira rwose, mwebwe gusa ntimukure urushinge rwanyu online kuri Kiroso Film TV. Muza kwibuka gukora subscribe kugira inkuru zacu z'umunsi kundi zijye zibageraho. Murabona ko tumaze gusohoka muri kaburimbo mu byapa bya Gisagara bijya mu murenge wa Ndora. Hari ibyapa bikata bigaragaza Kibirizi ndetse n'urusengero rw'Abangirikani. Aha rero yicomotse muri tanjira umuhanda bitaka werekeza iwabo w'uwo mwana. Muraza kuba hafi yanjye rero ndaza gukomeza. Muramutse. Makuru. Neza. Ya, mwari mumeze neza rero. Ngeze hano nsanga umuhungu wacu arimo arafungura. Abarimo yihisha se ntabwo uramenyera. Ngakira ndebe ko bize. Niko. Ntabwo aramenyera. Ya, sanza arimo afungura ahita ariruka arigendera. Ya, twari tubasuye ariko n'ubundi se ko umuntu batari butinda barimo atambuka hanyura gusa. Jewe nitwa MC Peter, nkora kuri Kiroso Film TV. Nkuko biri ku mikoro yacu iriho nyine Kiroso Film TV, ibyo byanditseho nibyo dukorera. Ubwo nyine ndumva je nta ibyo se namenya kubisubiramo. Oya, bavuga Kiroso Film TV. Kiroso Film TV. Abantu bashaka nko kujya kuri YouTube bagira ngo barebe ibyo dukora. Bitambuka nyine kuri televiziyo iba kuri YouTube. Iyo ufunguyemo gutyo ukanzemo gutyo Kiroso Film TV uhita ubibona. Byose tuganira, byose duhura nabyo. Ni ibyo ngibyo nta kindi. Ya, reka nongere nsuhuza abantu bakurikiye Kiroso Film TV, mbabwire ngo ni MC Peter muvugana mu rugendo rurerure rwadukuye Kigali rutwerekeza mu majyepfo mu karere ka Gisagara mu murenge wa Ndora. Umurenge ni Kibirizi. Umurenge wa Kibirizi kuko Indora ni ruguru. Umurenge wa Kibirizi aho twari twabagendeye. Akagari nakaye Ruturo. Akagari naka Ruturo, umudugudu se Agatongati. Umudugudu ni Agatongati, umurenge ni Kibirizi, akagari ni Ruturo. Twagira ngo rutubwira abadukurikiye ko nta yindi mpamvu yatugenjeje, nta yindi mpamvu idutambutsa Kiroso Film TV. Murabizi tubagendera kugira ngo tubamenyere mbese bwakeye bute muri quartier, abantu b'Imana babayeho bate. Uyu munsi wa none rero twasuye umubyeyi mwiza, umumama turi kumwe hano
navuga ngo ni umukecuru kuko nanjye mureba ni mama wanjye, ndagira ngo atwibwire. Umukecuru yitwa Kiza Odeta. Kiza Odeta waba usanzwe umuzi, waba utari umuzi, uyu munsi wa none uraza kumumenya binyuze kuri Kiroso Filime TV. Mama Kiza Odeta, ndi kukubona uri hano mu muryango mugari, uri kumwe n'umuhungu hano. Uyu n'umuhungu wawe? Umuhungu wawe yitwa nde? Sanzimana Elia. Sanzimana Elia. Sanzimana Elia ndamubona arimo arandeba cyane. Elia wambona? Uri kundeba? Aranyishe, kuba nyishe byo ayo nakwibaza, ndabona abwirana mama ati mfuka. Ese Sanzimana yaba arumva, aravuga, bimeze bite? Arumva ariko ntavuga. Niyo mpamvu nari ndimo namusuzaga nkabona arandeba, namuha ikiganza nkabona arakimpaye. Ubu ngubu se mubwiye ngo afate no mikoro yabyumva akayifata? Yayifata. Mubwira ayifate turebe. Fata Sanzimana, afate iyo mikoro. Murakoze cyane abakurikira Kiroso Filime TV. Murabona ko Sanzimana abasha kumva, cyakora icyo atabasha gukora ni ukuvuga. Iyo umuntu rero abasha kumva, ngira ngo biba bihagije kumva. Iyo yumva buryo ubasha kumutuma akagira icyo akora, ubasha kumubwira akumva icyo umubwiye. Ubu se iyo ugize nk'icyo umuhanira abasha kubyumva akakireka? Ntabwo akireka. Yakosheje nyine nkamuhana, ntabwo amenya icyo mukurikiye. Ntabwo abimenya, ariko ushobora kumutuma nk'ikintu akakiza. Ngomba kumutuma nk'ikintu, ngenda ukimpereza akakimpereza, ariko nabwo nkimweretse nubwo ntigenda uzane kiriya nkakimwereka akagenda akakiza. Ni ukuvuga ntabwo wakimutuma atakireba ngo agende akizana? Byagenda nyine nkajya mu nzu ntamenye ibyo akora, ubundi akigarukira kereka umweretse akibona. Murumva rero ko Sanzimana afite ikibazo cyo kuba abasha kumva, ariko kandi nubwo yumva, nubwo ananareba, ariko areba ibimwegereye. Ndumva ko areba ibimwegereye. Ubu ngubu ntabwo ushobora kumutuma nko kuri butike? Kada umwanya wo kuri butike n'aba baturanyi umutumye ikintu ndabahamagara nkababwira ngo Sanzimana mumuhereke. Iyo bakimuhaye se arakizana? Barakimuha akakizana. Aho kuri butike se yamenya se. Sanzimana ngaho ngero ntize. Nubwo wamuha amafaranga ukamwereka, ajya muri butike akagenda akajugunya mu nda agahita yiruka. Agahita yirukanyira? Nabwo uhamweretse uti genda hariya baguha, uwo aragenda akabajugunya agahita yiruka. Ubwo bisaba kugira ngo bigende bite umutumye mw'ubwo buryo? Reka ntabwo njya mutuma. Neza ubwo nkangaha ni nk'umuntu amuha nk'amafaranga akishimira mu muhanda, akabwira ati ndagenda ugurire indazi. Noneho rero nk'abandi bakamwereka bati ugende hariya, wenda ntahari, bati genda ujye hariya baguha, uwo aragenda akajugunya agahita yiruka. Murumva rero Sanzimana byanze bikunze afite tumwe mu turemangingo yaba yaratakaje. Turemangingo twibuka cyangwa twibutsa umuntu, murumva ko nyine atadufite. Ikindi nta nubwo abasha kuvuga. Kuba atabasha kuvuga, ndibaza aho kuri Kiroso Filime TV wakwibaza ngo ese ni ukubera iki? Kubera iki? Niko yavutse cyane? Niko yavutse. Uyu munsi wa none se haba hari izihe ngamba? Wigeze hari icyo mwagerageje gukora kugira ngo murebe ko byibura yabasha kuvuga? Uyu mwana rwose yewe nigeze no kumujyana ahantu hari ikibirizi, hari abandi bana bafite ubumuga. Mujyanye rero barambwira bati rwose ubu ngubu nta kintu yakwishoborera, kandi kakiri gato ariko akiri mutoya nyine. Barambwira bati afite utwenge dukeya, ati ntiyashobora kwiga. Ubu se hari ibintu umuntu yibaza, byanze bikunze Sanzimana si ikiragi. Si ikiragi kuko ikiragi nticyumva. Uwarumva kandi azi no guhamagara mamaye. Ahamagara uwo ari wese amwita mamaye, nawe yakwita mamaye. Mpamagara numve Sanzimana. Mpamagara. Ariko wamupfukuye ubundi sana. Manu umupira. Ariko undi wihishe. Niko ngaho wikwisha, ngaho mpamagara numve. Mpamagara. Kandi n'ikintu agushaka. Ari ikintu nshaka. Niko Sanzimana. Ubuse numvise yikiriza.
birumvikana byanze bikunze ibi ngibi tubikora rimwe na rimwe biba ari ubuvugizi bikora ari ubuvugizi kugira ngo abantu batekereze tugira abantu haba mu gihugu bafite ubwenge bafite ubunararibonye bafite icyo babasha kuba bafasha abandi batekereza icyo gukora ndibaza ko uburwayi bwa Sanzimana aka kanya ka none abantu benshi bamwibazaho byinshi cyane abantu benshi bamwibazaho byinshi hari amazina bagenda bamwita ese amazina mwebwe murayumva bamwita amazina nyine bamwita ko ari inkende iryo zina nyine rwose bakunda kuri mwita naho kwicire mu nzira n'abandi bana kubera ko babyumva na ba nyina kaba gahise mu ngaka gakende akaba hari abamugira nabi bakabasha kugakubita mbese ngahora hafi kuki se bamwitegeye hari ibikorwa akora byazo kada ngo ni uwo mutwe muto umutwe mutoya se nese inkende zigiye imitwe mitoya uretse gushaka hari n'abantu bakuru rwose banahura no mu nzira ukabona aritaje arirukanse ukabona mbese ni igikoko yitaje ari abantu bakuru yaba ari umugabo cyangwa ari nk'umugore bajya kubona ukabona kagiye kamusamare kajya kumusuhuza kubera ko mu nzira usanga arimo asuhuza abantu ukabona arakitagije nyine ukabona ni nk'igikoko yitagije akamera nk'uhunga igisimba birababaje ku abantu twese Sanzimana ni umuntu murabona uko arimo nkoraho ni umuntu nawe aramutse ageze ahantu akomereka yava amaraso nkurikije uko ari kunkoraho nkamwumva ageze aho akomereka yava amaraso afite ibitekerezo nk'iby'abantu nubwo atavuga ariko ibyo byose umuntu ubasha kurambura ikiganza agasuhuza umuntu nuko aba amwishimiye nta nyamaswa yabikora rero ndagira ngo nsabe abantu bita Sanzimana inkende mbivugire kuri Kiroso Film TV ntabwo ari inkende mu bintu byatuzanye natwe amakuru twarayumvise twumva koko bavuga ngo ni inkende turavuga tutireka tuzajye kureba umwana buriya twe twinjira hano twajya turebe koko niba ari ariko nkurikije uko twamubonye yambaye inkweto nk'abandi bana yambaye ikabutura nk'abandi bana yambaye agapira keza ka gisirikare nk'abandi bana urumva afite nawe umusatsi mwiza nk'abandi bana afite mu maso heza nk'abandi bana ntabwo rero ari inkende ndimo ndabwira abantu bakurikira Kiroso Film TV ntabwo Sanzimana ari inkende Sanzimana ni umuntu nk'abandi akwiye uburenganzira bwiwe ubu se haba hari uburyo buriho butekerezwa bwo kumufasha uretse se nk'abo ngabo nyine abo twavuganaga ko aribo bagerageje kumufasha bakageza n'ubwo nyine batwubakira ino nzu nta bandi mu bantu basanzwe mu baganga mu badogiteri hari uburyo butekerezwa bwo kumufasha ngo byibura abashe no kuvuga nta n'umwe yararwara akamujyana kwa muganga bakamuvura bisanzwe nk'abandi bose nta kindi kintu bamukorera ibijyanye n'ubumuga afite nta kintu bamufasha nta na kimwe ndagira ngo rero nsabe abakurikiye Kiroso Film TV ndabizi mu Burundi murahari muri Congo murahari mu Burayi murahari Amerika murahari Sudani y'Amajyepfo n'Amajyaruguru Central Africa Mozambique aho ingabo z'igihugu cyacu zigeze ziherereye aho zagiye gutanga umusada w'amahoro ndetse n'abandi banyarwanda muri rusange bari hanze twagira ngo tubasabe niba mukurikira neza Kiroso Film TV ese uyu mwana nta kintu akwiye gufashwa mwebwe abatureba ubutumwa bwanyu bugufi mwaza kugera kuri MC Peter mukamuganiriza mukamamagara kuri ya nimero iba kuri channel yacu mukamamagara no kuyange ndaza kuyibaha mukatubwira uyu mwana akeneye ubufasha uyu mwana arumva ariko ntavuga ese niba atari ikiragi nta kintu yakorerwa kugira ngo n'ururimi rwagobye rugobodoke abashe kuvuga byibura abantu bumve n'ijwi ryiwe uyu mwana afite byinshi ashoboye afite byinshi yakora murabona ko ni inshuti yanjye yewe ndimo ndamureba neza cyane rero ndagira ngo mbasabe namwe abantu mukurikiye Kiroso Film TV hakeneye ubuvugizi hakeneye ubufasha hakeneye icyo mwakorera uyu mwana ibyo yakagira umuntu no guhangayikisha uyu munsi birakubabaza byo ntibyabura nk'umubyeyi twinjira hano twasanze ari marya ibiryo bisanzwe ubona ko abasha kwiha ku isahani agatamira rero ni umuntu nk'abandi siko hari babibona abandi oya kano kanya ndibaza yuko ese nubwo batabibona gutyo gira ubutumwa ubaha icyo wifuza ko abantu bakurikira Kiroso Film TV abantu bareba uno mwana babwire neza basobanura uno mwana uwo ari we uyu mwana nyine uyu mwana agiye mbona nta kintu abaye nubwo bamwita inkende ariko uno mwana ntamubyare amezi 9 nk'abandi murera nk'abandi akura nk'abandi
uretse ko icyamunaniye ni ukumenya kuvuga ubundi jewe uno mwana iyo mureba nubwo bamwita inkende jewe ndambona atari inkende ubwo rero iyo babivuga ku bwanjye mba numva bimbabaje rwose nkumva birambabaje banyita umwana inkende kandi atari ya umukecuru aragira ati kuva uno munsi ndabinginze umwana wanjye ntabwo ari inkende umwana wanjye nta bikorwa by'inkende agira abantu benshi usanga bahwiguye isaha bavuga ati Nsanzimana arya ibyatsi nk'inyamaswa ararisha ariko jye nkurikije uko namubonye ko ntabwo arya ibyatsi kuko hano mu rugo aho muri kureba murabona ko aho turi ni mu rugo iwabo wa Nsanzimana ntabwo ari mu ishyamba turi iwabo wa Nsanzimana ntabwo turi mu mirima ngo byibura tuvuge ngo n'umwana twasanze mu ishyamba n'ahandi ariko ku mitekerereze y'abantu ndagira ngo mbabwire ngo uyu mwana mumufate nk'abandi bana mu baturanyi mumufate nk'abandi bana uwaje agana mwakire nk'uwakira umwana we mumuha agaciro nk'ak'umwana wese umwana akeneye uburenganzira bwiwe ni umuntu rero nk'abandi bose Nsanzimana hari icyo wabwira abantu se basuhuza abantu bagukurikiye hariya basuhuza baramutse bongera baramutse n'amaboko yose gira n'amaboko yose gira gutya basuhuza baramutse bose baramutse bari ya arabasuhuje basuhuza se ubareba baramutse gutyo bareba gira gutyo bareba ya arabasuhuje rero arabwira ati genda umuntu niba mushaka kugerageza agatari umuntu ngaho buri wese ugize agatungo afite we mu rugo nakabwire kabikore turebe ko kabikora mumenye ko Nsanzimana ni umwana nk'abandi akwiye uburenganzira bwiwe abasuhuje kuko abakunda abasuhuje kuko abishimiye reka mbwira abantu bari muri Nyungwe babasha kumureba yabasuhuzaga abantu bari Central Africa yabasuhuzaga mbisubire abantu bari mu Burayi Amerika Oceania mu migabane itandukanye abari mu Budage ndabizi muradukurikira cyane yabasuhuzaga kandi ababwira ko abakunda ababwiye ko abakunda abivuze mu buryo abasha kumva ibyo ari mpamvu mbabwire arabakunda rero reka mbabwire ngo kuri Kiroso Film TV ni subscriber ni like ni comment ndetse na share kugira ngo mujye mumenya amakuru adasanzwe kuri uyu munsi